nyirabazungu arasaba Ntarame gutandukanya urugo rwe n'ishuri. Hagati aho Claire mu ngamba cyazo gucunga umutungo uva mu bworozi bwe bw'inkoko n'urunana. Ngaho uvuga ibyo uvuga nigire bishakikira kamuko. Hari igitekerezo nari mfite ariko mbere yo kugishyira mu bikorwa ndagira ngo mungire inama. Ibitekerezo kirebana n'icyo kirere. Hari umwana twigana n'inshuti yanjye nshaka kwigiraho ibyo akora papa. Aho ntunyumvira busho. Ubwo se urashaka kwiga ingendo y'undi rero? Ngaho ratatubwire kire. Tubwire ibyo uzo mwana akora rwose ushaka kwiga n'ibyo ari byo. Ni wa mwana witwa Jovine. Erega niwe nigiraho korora inkoko. None ubu namenye ko agira konti muri banki. None? None nange ndashaka gukura amafaranga yanjye kuri saving box ya hano mu rugo njye gufunguza konti. Ehehe, uranyumvira busho? Uranyumvira umukobwa wawe ibyo atangiye aho yarabitse se yarabaye. Ariko mama uzi ko hari igenda ngira ubwoba ko umunsi umwe nzaza ngasanga kari akantu nyabikamo n'agahari kajyanwe n'iki se? Ndagukikira rwose mwana wa kandi busho nanga kushyigikira uwo mukobwa mu bintu byose. Ubafata amafaranga ajye kuyabitsa muri banki ku mazina ye hanyuma se umuntu nashaka kuyakoresha azajya yageraho ate? Ariko ubu nimubaze kankwa ayo mafaranga ashaka kubitsa ko araye hari ubwo arayawe ibyo bikubabariza iki koko? Aka nagende. Ikindi rero ndashaka kwigura inkweto nshya. Izo nsanga nkwe zirashaje mbese nkagaragara neza nk'umuyobozi w'ejo hazaza. Ariwe ngewe rwose singushyigikiye. Reka rero nkubwire reka umwana afunguze konti ye rwose kankwa amafaranga nayo akura mu bworozi bw'inkoko ze kandi tubizi umworoza twari tugamije kumufasha gutera imbere. Ariko ye erega urumva ko ayo mafaranga namufashaga kuyacunga none agiye kuyigengaho ubwo tuzamenya dute uko ayacunga. Nk'uko twabimufashaga yabitse hano mu rugo tuzabimufasha yanabitse aho ngaho muri banki hari icyo bitwaye. Urakoze cyane papa wanjye. Nuko rata niko busho ubwo ushyigikiye ko uwo mukobwa yajyana kandi yajyaga ngoboka mu gihe ntarabona ndi. Naza kuzindutse nk'umuntu ufite akazi we. Uhu, harya sinaraye mbikubwiye dona. Hoye. Umva we, nabonye ikiraka cy'icyumweru sha. Hari abantu nadipoje bashaka babafasha mu bushakashatsi, none baraye bampamagaye. Ntiwumva se shaka amaro ko kwiga kaminuza? Cyane rwose. Iyo umuntu abonye akaraka nk'uku, nibwo abona akamaro ko kwiga pe. Tekereza ejo bundi urangije kwiga none batangiye kuguhamagara baguha ibiraka. Kandi nyine nge maze imyaka ingahe muri Nyarurembo ndangije ayisumbuye nyamara nta n'ujya mpamagara. Ewe, ndabizi ko kuba utarakomeje kwiga bikubabaje dona. Humura mwana wa mama rwose gushaka uko nawe wajya kwiga buri mu byihutirwa ngomba gukora. Ewe, nsa n'uyakiriye nyirane. Oya dona, ugomba kujya kwiga kaminuza rwose. Buriya niyo mpamvu mba nkumiriye nabi nkubuza gukurana n'abasore kuko bashobora kugutesha umurongo. Ubone se nkurana n'abahe basore koko? Simvuze ko hari umukururana ariko nkuriya waguhaye impano ashobora kuyuririraho. Erego niko bitangira. Iby'Imana waretse kubigarukaho nyirane. Nyemera nkugira inama nka mukuru wawe dona. Nakuboneye izuba ibyo uhura nabyo nanjye nabiciyemo. Buriya abasore n'abagabo bari mu bantu batuma abana b'abakobwa batabasha kwiga ngo bagere ku rwego bifuza. Babuze umuntu wari usanzwe adafite gahunda ariko n'ubundi. Ariko kuki njye kure kandi ingero zihari? Ubu se nka Mutesi yicaye hariya arwaye fistire abavandimwe be batari bigumye ngo bamwishyire kaminuza yigenga. Ndabizi shanyirane. Uko byamera kose rero hari imyaka y'inkinga igiye gupfa ubusa kubera kwishora mu byo gukundana atari yagera ahagera. None se umuntu yabahungira he koko nyirane? Naho twabahungira ariko umuntu agomba kwihagararaho dona. Niba uvuze no ikaba ari no, sibyo? Nk'uko umuntu uwo ari we wese urwaho rwaho yanyura kumenyera harimo n'uko kwakira impano zabo. Erega nyirane, nawe harimo kantu ko gukabya. Gukabya? Yee, ushaka kubwira no erega n'uwo Imana yari yoheje ari uzavamo uwo muzabana. Ariko mana yanjye, ubu rero watangiye gutekereza uwo muzabana. Hii, ahubwo nakererewe nyirane, erega turakuze. Yego ko mana rero. Aha, basi reka ngire icyo nkwisabira mwana wa mama. Urashaka kunsaba iki nyirane? Kuko ibintu byose biba bishoboka, ndagira ngo nkwisabire ngo nubona kwifata bikunaniye, uzibuke gukoresha agakingirizo. Dore hano turahari, umutwe bampa two guha urubyiruko, mfatamo duke nkatubika mu cyumba cyacu. Nyirane, winjije udukingirizo umugore rwa papa Samuel nta n'isoni, ubwo tukubona nyamusobanuye iki koko? Ndeka nawe busho. Sinari nzi ko wikanganje mbona wambonye. Ubonese ko mwese nawe ukiwe ndi muyaga gusurira kanwa.
ubonye niyo bansurira ntibantwarira ikirakabusha kuki ndise kandi bagutwaye ikiraka ese kugira ngo n'uyu munsi bibaye gusa bishoho hari umugabo witwa Pascal n'umugore we umukobwa jana rangu da yazanye nyarurembo mana yange bagiye kuzankora abose sinubare bapagase bako rangu da eh abo batemberezi niba banteye kuvira kabyange bishoho kose nahingiraga umwe nkahava mfite undi ntegereje noneho ngeze hose ndasanga bahateye amatako batangiye no guhinga none riri ubwo nti cyakurakaje nti cyandakaje nyine karakarase busho rangu dubwo ninge bamuhingiraga none ubafite abamuhingira mu rugo iwe ntibatwaye uwo ngo bari we bahamana batangiye kujagajaga nyarurembo yose basabigiraga eh ubwo rero nyine kanguka nyine kango kumenye nyine ko wabonye aho mupiganirwa ibiraka Ntago nshobora kubyihanganira bishoboka. Ngomba kubirukanisha inyarurembo. Ngo ki? Ii, rangu idaba bazanye azabahingisha imirima ye cyangwa basubira iwabo iyo baturutse. Ukabaza rwose baraseka di. Kandi njyewe mbabaye. Erega se ufite umuhanganye ku isoko ry'umurimo ukora kankwa. Natwe mu bwubatsi rwose turabafite ndetse na benshi. Kandi nituvaga ngo tuzabirukanisha nahanga. Ariko se urumva ko atari ukutuvundira koko bishoboka. Ahubwo rero umuntu umwe w'umuje akazi aho gushaka kumwigizaho kandi utabifite n'ubushobozi uramwiyegereza ahubwo ukamwigiraho ukamenya uko akora ubwo ninde ubwira utyo busho ni wowe kankwa eh ndakubwira uko mbigenza nyine kugira ngo nkurane neza n'abafundi bagenzi banjye eh umenye icyo kurusha ukakimwigiraho kandi ugahora nyine uharanira gukora neza kumurusha naho ubundi rero umujinya nkungu Ugo no kurakara bigezaho ngo mva kugirikana ntacyo byaza kufasha rwose. Nge si ushaka kwihuzana Pascal n'umugore we. Bazasubira iwabo kuko nta n'uwamenye icyo baje bahunga. Ariko narumwe kuko niko se nkubaze. Urirukana abantu mu nyirurembo ni yawe ni yanjye. Bega igiti cyari gikomeye nosi yatawe. Mba, wewe ntago ari kukigerageza pe. Nima muyima. Niyo mpamvu nari gutumugenda rwose utakimfashije. Uretse ko nubundi ntago ukundira guhita ugenda. Ore wumve. None se ntibuka ibyo twabwiriwe mu nama y'ababyeyi rufo. Ndabyibuka byose uko byakabaye rwose Nosia. Kandi rero twebwe dusanzwe dufasha abana bacu gusubira mu masomo yabo. Tukabatoza gusoma ikinyarwanda. Imyitozo y'imibare bahawe tukabafasha kuyikora. Icyongereza nubwo tutakizi iyo babahaye umukoro tuba tubari hafi ikindi nikiye koko kuko ari byo bituma batsinda neza rero ntitugomba gutezuka ibyo ariko ntibivuze kugomba kumbuza kwigira mu bandi bagabo nimugoroba Nosia simbi kubujije rufo ariko ndagira ngo twigire hamwe icyo twakora kugira ngo batazasubira inyuma ndabyemeye rwose gusa nishimiye ko ubuyobozi bw'ishuri nabwo buticaye urimo gukora uko bushoboye kose ngo bazamure abana basigaye nyuma nabo batsinde ku kigero cyagenwe. Ikibabaje rega nuko wabonaga inama yitabiriwe n'ababyeyi bake. Kandi wumvise ko kugira ngo abana twereza ku mashuri babashe gutsinda neza bisaba ubufasha bw'ababyeyi n'abarimu. Cyane ko wumvise ko hari ababyeyi batita ku myigire y'abana babo. Ikindi abo bari mu batitabira inama y'ababyeyi. Yaba Nosia. Nubwo naye nanze kujyaho muri iriya nama ariko naho ngo kiye byinshi pe. Narabyumve ko ababyeyi tuvunisha abana tukabasibye ishuri kandi ibyo byose ngo bikaba biri mu bisubiza umwana inyuma niyo mpamvu ngiye kugusaba ngo abana bacu tubakurireho imirimo ya nimugoroba rufo cyane cyane kujya kuvoma bajye baza bicare mu isomero twabateganyirije basubire mu masomo yabo oya kandi nanone Nosia umwana agomba gukora uko kwaba ari ukubaremaza nyamara imirimo yaha mu rugo nge nawe twayifatanya tugaho oya ndakubujije Nosia Nubundi abana turabafasha bagatsinda neza kandi banakoze. Urumva icyo tugiye gukora rero ni ukubagabanyiriza imirimo. Kandi tukarushaho kubaba hafi. Niba bavamaga gatatu ubwo nzajya njyayo kabiri hanyuma niba taba bavuye ku ishuri nayo bagiye rimwe. Ariko kubatoza gukora ni ngombwa. Ibyo nta kibazo. Hanyuma se bimwe numvise bavuga ngo kwiga binyuze mu mikino rufo. Ariko rero numvise ko ibyo bireba cyane cyane abana biga amashuri y'incuke. Natwe ariko twabikoresha ku buryo bwiza bwo kwigisha uwase na sana. Tukajya dukina n'abana rero. Yee, tuzababwira batwigishe kubara mu cyongereza rufo. Ariko njye rero ndabiza Nosia.
kubara ngo 1 2 3 4 5 harya gatandatu bayita 6D Na mezi mu kinyarwanda tukayaririmba di Swemba zanara turengwara kanaguzwe Nukuri nakoze nyogoku navuye ku shuri n'ukana ndaza njya gukura ibijumba yo no kuvoma ndaza ndabironga narimba iteretse Hanyuma abandi bana suba ari hehe Kingston na Anja basubiye kuvoma kugira ngo tubone amazi tuzagusegeresha ariko ayo dukoresha muri uyu mugoroba arayavoma None se kutetse ibijumba murabirira ku masaha natogeje muko Abandi bana nibaza barayose nge ndi gukora umukoro mwarimo yaduka Urugo rwanjye rwabaye ishuri ryari nara Numukoro wo mu rugo usanze nkora nagara uwo mu ishuri nyogoko Urabura guteka uri hafi y'inkono kugira ngo ubashe gukoranya inkwi umuriro utazima bigapfuba ugafata amakaye ngo nta nisoni Erega nyogoko turi mu isuzuma bumenye kandi sinshaka gutsindwa Niyo mpamvu ngomba gukora uyu mukoro Ndavuze ngo genda ubicyayo makaye Uzawoze ibintu vuba none aha ngaho Urumva Ubuse koko sinzatsi Urashaka kunshogoza nara Hoya Nuko rero ujye wigira ku ishuri nogera hano umenye ko ugomba gukora imirimo yo mu rugo sinzabakorera ibintu byose mugaramye nk'abamekazi ariko rero cecekaho sinkavuge ngo nawe uvuge nacyo mvuze ariko kuki waguza n'amahoro se wiriya erega shadona iyo ndi hano ntazaho mwarimo mugisha ireremba mfite ubwoba Bigira ubwo hari ndazi biriya. Uyu munsi afite amasengesho y'abagabo ku rusengero unihari kandi atanga asambire. Ntiwumva se ahubwo ubu ndatuje. None se we ubuziburisha kugeza ryari? Ahuko se wowe buryo tuzaduhura umbwira ko niburishije nk'aho ntabinyarurembo biriya. Nukuri ntujye uboneka pe. None se uretse nk'uyu munsi ku rusengero habereye amateraniro yihariye y'abagabo ugira ngo ngiye se nkunze kugorobereza ndumva uri umukobwa wo mu rusengero umuntu ashatse yakwita umukobwa Yesu aha none se kariho nkunze kwibera kandi biramfasha uwe rero ntujye uhaza urumva ko ariyo mpamvu nyine kumbona bikugora nabyumvise rwose ariko rero nawe ntiwambaniye none se kutampamagaye cyangwa ngo nibura unyoreze aka message dona hari ibyo twe twabivuganye buriya mbonye twabivuganye ariko nategereje kumenyesha niba impano yawe yaragushimishije niba yaragukwiriye cyangwa warakunze baranaguhitiyemo ndaheba nuko rero umwana mwiza cyane wiriya usiko wagira ngo wari wampimye we mva byarankwiriye neza neza kandi ni byiza cyane wow ndishimye cyane pe erega ni nabyo nambaye nuko nyine usiko nangiye kuzamura ishati yavuze gato kubera kwishima Oya ntabwo ari ngombwa kunyereka icyangombwa nuko wishimiye Imana naguhaye dona. Nanjye rwose biranshimishije cyane. Nyine gusa gwamana Imana yawe rwose nibyo byoroshye biriya. Habuze gato ngo ubone nyikugaruriye. Kuko mukuru wange yantonganyije ngo singomba kwakira Imana mpawe n'umusore. Papa mukuru wawe subwo yakugirira ishyari bigezaho. Oya wiri, mukuru wange nashyara mfitiye ahubwo afitiye impungenge. Yambwiye ko ari ubwo umusore agw'Imana yitwaje ubushuti mufitanye. Ari kagamije kuzayuriraho gushora mu mwana n'umuza bitsina. Kungwa iki? None rero William ngize amahirwe uranyiza ni ndashaka kukubaza icyo warugamije hakiri kare. Kumenya niba ngomba kugusubiza ibyawe cyangwa mbihamana. Ubundi umpire amana warugamije iki? William sarabasha gusubiza iki kibazo. Uwe subona agamije iki? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo Uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa uhamya wifuza kutugezaho Wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.